Ntabwo mwakomezanya. Ariko ubu gihe uba uheruka no kurangiza. Eh? Nibwo bazabyiyongera. Urumva rero. Ngende ndashaka kwiyahura, ngende ndashaka kwiyahura, ndashaka gupfa. Albina ntabwo nakundanye nawe njyewe Halo. yanjye. Na biriya byose babonye byari prank. Urananuka gato. Ndeka man, ndeka, ndeka nigende. Umurongo gato utarajya Umukobwa ukunda bafata. Umukobwa ukunda bafata. Utaragera kuri so. Yambu, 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 yambu cyane, bantu banje, nizere ko aho muri mumeze neza nk'uko mubimenyereye. Ni Manza da Manza da Shata ABS. Guys, nk'uko mumaze kubibona, twari kumwe na Brian, twari kumwe na Tasha ndetse na Kasuku. Guys, noneho rero nk'uko nabazi i Kigali, ngomba kubahereza amakuru meza ariho atariho, ariko ndashaka ngo wibaze. Jessica Uzamipango ari kubaza Tasha ngo ukunda umukobwa umeze gute? Niki bivuga? Wowe ushobora kuba utabizi cyangwa se unabizi, comment aho hasi. Guys, rero hano ndi i Kigali, ndimo mbahereza ibintu byose uko bijya bigenda, uburyo abantu bariho, abasitari bamwe mutazi, abo muzi, kandi nizere yuko ndi umuhungu wanyu. Subscribe mubikore ku bwinshi, support, yeah. So guys, rero ndizera ko wakurikiranye iyi video, nta bigambo byinshi mfite nongeraho, ntabyo. Gusa icyo nkubwira cyo, support yawe irakenewe kugira ngo mbahereze ubuzima umunsi ku munsi, uko abasitari bamezeho, ba bandi utekereza utazi ubuzima bwabo, ba bandi ubona biri aho. So rero guys, mwihangane, iyi niyo mbwiri hano ntacyo bivuze. Guys, rero icyo mbasaba kugira ngo mbahereze support umunsi ku wundi, kugira ngo mbahereze show ku yindi, mbabwire ubuzima bw'abasitari hano, kanda subscribe kuri Mutomanza, ubundi dukomeze tubane. Ibiganiro byacu nibigaruka. Ciao ciao. Kano gakumbura ariko kaba gaceka. Eh? Terwa amajwi ku muntu. Eric Finyolage n'iziki. Eh? Ese na mimi ngaturimani ndizabakunda. Yego, cokora. Irayitwara ariko zirashonje noneho kabisa. Barwanira inyama ukagira ngo ni isoko yanjye. Zabro. Finyolage ni iki koko? Nta na kimwe. Ariko njye ngura ubwo mwambwa ntabwo mbona nawe. Ndi kumwe n'umuhungu wanjye bita Tesha. Hagize ingwe ijya ku nyama hano twagutemura. Ndi kumwe n'umuhungu wanjye bita Tesha. Ndabona imbwa zawe zose zirayiriye. Hagize imbwa irya inyama hano nararya ku nyama. Umva nkubwire mwambwa, mujya mwitonda, mbanze nijye basigira amaguru, ntabwo uburenganzira bwo kurya roti yawe asore. Ariko Tesha. Cyakoze mana Jay n'inyama babikora bwo. Ariko ko mutagikora? Ugiye gukora. Ikiganiro cyajyanye. Mu kanya saa 2 kiraba kigeze. Murimo murahanya? Reka reka. Tuba turimo turasenga. Imbwa zigusama sha. Ariko mwakaze ibintu by'ibitangaza. Bitabaho. Kazi none se waje Imbwa ryari? zigusama. Maze iminsi. Uzajye kubagara igihe wari. None se iyo uje amafaranga yose ashirira mu nda? Undi kintu kibazo ugiye ko ntabasha, ko mwavuze ko ngira ntoya ntabasha Kugira neza. ntabasha kubijyamo ibyo bintu bakodesha bamubwiza ukuri. Uze ntibure koresha iyo positeri. Wowe ukunda iyihe? Kwihengera. Ati inyuma. Ni wanga umwana wo Ariko akazi ngo ni umupatara yambaye na siribu. Ni wanga umwana w'umukobwa wamwifatiye neza uramuhengera. Njyewe? Njye nkunda abagabo. Ese nkunda abakobwa? Halo. Ibyakunyere kuri kumwe n'umugabo. Njyewe none keretse umugabo twakoranye akubwiye. Yes. Ndetse mubona aha ngaha twigeze guhurira ahantu hamwe, yaravuye ku muntu umwe. Mbese. Gusa musore. Ngira ngo yarakwanze. Mbese. Albina ngo yarakwanze. Indezi, oya. Albina. Albina yari kunyanga gute? Abantu b'inshuti bapfa gushwa. Oya, ngo yarakwanze, usanganye imico mibi. Oya, none se Albina afite ubuhe burenganzira bwo kwanga inshuti ye kuko ifite imico mibi, ahubwo ko yayifasha kugira ngo ihinde? Oya, usanganye imico mibi yo gushurashura. Oya. Albina ntabwo nakundanye nawe njyewe, n'inshuti yanjye. Na biriya byose babonye byari prank. Ndeka mani, ndeka, ndeka nigende. Umukobwa ukunda afata, umukobwa ukunda afata. Utaragera kuri sofi. Njyewe Ahita ubona gahanda. Umukobwa uwo ari we wese ufite umutima mwiza. Uzamufite, uramufite? Inshuti yanjye magara zose. Byari murakorana? Mbese ni ibyo urimo? Ubwo ni gahunda. Urimo, Jay we? Ni ibyo urimo? Ubwo ni gahunda. Igo yahageze ati umugabo uheruka no kurangiza. Eh? Nibwo bazabyiyongera. Njyewe ndashaka kwiyahura, njyewe ndashaka kwiyahura, ndashaka gupfa igihe cyanjye kitaragera. Cyakoze icyiza cy'abantu nkamwe ni umunota umwe utarenga. Ibindi usigara umubwira ngo save yourself. Ubwo se ujya gutindamo ibiki? Ese uri kuvugana nawe? Ndavugana n'abanyagihugu cyangwa kuvugana n'abanyagihugu? Ntabwo Brian umufuhira da. Inde? Brian. Ndamwiyamye. Twebwe rero abantu babyibushye, kugira ngo ujye kuzamura gutya, banza kandi ugategura ukareba upfuma niba box iri. Ndamwiye box wambaye je. Izi si za mwana wume mwuka. Uzabaza wewe. Uzabaza. Ese ni wowe? Umunyamerika. Ibagiye Jay ahahira mu ruganda. Shanjye, urakoze cyane, turaza kugaruka. Oya Jay, Yo, ntabwo ngiye turangizanyije. muragaruka.